Hey guys, turasuhuje mwese aho muherereye ku mpande z'isi. Hano turi kumwe n'umuhungu wacu bita Freddy. Ariko mu muziki yandi mazina arabibwira. Bimeze gute Pacho? Shani sawa man. Byagendaga. Biracamo nta kibazo. Ngahebwira abakunzi bawe. Yo, bose sibabizi, nitwa Sebineza muri filime y'agahinda ka Liza. Ako nuko ngo twese turabizi. Haraba butabizi. Mutabizi ntabwo yaba filime. Oya. Ubundi dore nkatwe hano. Hagiye usanga nyine amashuri yatwishe akazi ibintu nk'ibyo. Tujya tubikurikirana. Namwe hano hey. Hano turise. Oya kenshi bamuze gutyo. Hari abantu baba bari bize cyane mu bintu byinshi batajya bapfa kurikirana by'amafilime. Nano bya nani nkubaje ati se ibyo abantu batakuzi. Hari abakuzi n'abatakuzi. Ngo tushaka kumenya kuzina uzweho muri filime. Sebineza. Ro guys, Sebineza tumuzi muri filime bita Agahinda ka Liza. N'umukinnyi ukina neza cyane, uzwi kandi umukozi. Ese guys, muri kubona namwe mudafite amatsiko yo kumenya umusore wacu tuzi nka Freddy utajya uvuga, witonda cyane ngo ari gukina nk'umukozi. Shaka hana afite amabe menshi koko. Ndakina mara bari ro. Freddy, amakuru menshi papa cyo. Sama ndishimye tu. Amerika wayigezemo. Amerika ni nziza bro. Amerika so wabonye gute? Amerika nabonye nabirenza ariko ni nziza. Kuri mvuga ariko nayisanze. Yumvaga gute? Abantu bambiraga ngo nyaneka ngo ni ijuru ritoya. Ako ikibazo nabigeze mbona n'imbuto. Nzi ko nzabonamo Edeni, anamanye n'imbuto zirenze tu. Arye Edeni abameze gute? Ni imbuto. Abamo imbuto gusa. Nta bindi biryo byaba. Ndakareka. Ni imbuto zonyine amatunda, ibinyomoro n'izindi mbuto zitandukanye nyine. Ako natwe nyine kenshi na kenshi tukiri muri Afrika bagatubwira ati muri Amerika twa tuzi kari nk'ijuru ritatujemo. Ari ijuru rya kabiri. Ariko burya iyo tugeze hano nibwo dutangira kubona ibitandukano ryabyo. Burya ku isi yose ni imwe. Nta tandukano haza kutubesha. Okay Fred, noneho tukuzi muri filime yita Agahinda ka Liza. Agahinda ka Liza wari kinumeze gute? Ijana cyeraga ndi umukozi mu Rwanda. Cyeraga ndi umukozi. Deni nanga n'umwana wa mabuja ari we Rufundi. Igihe benshi bazina Rufundi ariko niwe kina yitwa Liza. Harimo n'ibyamare byinshi bitandukanye, akabamo na Rufundi mwe mukina muri filime. Kandi ari witwa Liza nyine. Ako manani. Ni witwa Liza. Akoze kwa gango ntabwo nigiye nyikurikirana cyane. Abantu benshi akabamo Judite, Juda nyina ari Juda. Ukunda gukora ama live ku TikTok, abantu benshi banze banamuzi. Akabamo n'uwo bita Gakwaya, uzwi nka Ngenzi. Yakinnye mu filime menshi akamara. Yikina ari murebe ukuntu. Bajya bamukina ari umugome. Aho najya kunjya mbona kina ari umugome. Yakina ari umugome ariko umuntu mwiza tu. Ni umuntu mwiza mutera story na ribi. Umuntu mwiza no kunyine kara barakazi. None se ubwo nko gutanga umwana wa mawuja wawe. Wumvaga bikuye koko? Singiye kubaje bakanyereka imodoka ya mawuja bakambwira ngo baramukeneye agiye kujyana umwana araza ko araho yagiye maze baramushimuta. Ariko baza kujyana filime mwana ntabwo najya gusubira. Ese reka tubaze. Yego. Uko muhara tubabona muri filime. Ibyo mukora no mu buzima busanzwe niko mumeze cyangwa ari itandukaniro ryabyo? Oya mani kara barakazi nko kubyuka mutoka yaguhinga deni cyo kajya kuvomera umuntu akakwishyura cyangwa ukamumesera. Nako ni akazi tu ntabwo ariko mu buzima busanzwe tuba. Okay, ngaho rero dutandukanye n'abantu umukozi wo mu rugo. Tandukanyiriza abantu batabisobanukirwa neza. Itandukaniro ryabyo mbe aho mbese life mwerekana muri filime na life mu buzima busanzwe. Nyine iyi filime aba akazi. Nese soboye muri filime ukumva nyine nambaye. Ntabwo abantu benshi bazi ko mfite dread muri filime. Kuko mba nambaye ingofero ya socks, mba nazishe nyine kugira ngo nisanishe na wa muntu ngiye gukora. Wambaye ngiye kwatinga. Ngiye kwatinga ndi umukozi, ngomba kwisanisha nawe. Mbese ubwo burimo babiri hirya no muri filime. Ngomba guhita nyine nisanisha nawe tu. Ubwo nimba umukozi agomba kina asa nabi, ngomba gusa nabi kuko nkasa na wa mukozi. Ku buzima busanzwe ntabwo nakorera umuntu. Ariko filime bisa nkaho ari ibintu bigoye cyane ukuntu. Ntabwo bigoye imana, ntabwo bigoye ujye bifite talent. Dufite impano kandi ntabwo natwe tuba twikoresha dufite ba director, dufite umuntu wanditse filime, genda soma inkuru deni nkayumva, akaba ngo kwita acting.
guys rero nkuko tumuzi ni Freddy nkuko yabibwiye yatuzaniye inkuru nshyashya ariko iryoheye amatwi guys. Mfite projet nziza cyane mwana. Yatuzaniye inkuru iryoheye amatwi. Tumuzi ko yakinaga muri filime z'abandi ari nk'ikiraka ari gutera, ariko noneho buno yifite filime ku giti cye ashaka kubagezaho abamenyesha ko mu minsi mike yakugera hasi. Freddy, vuga kuri projet yawe. Projet ukuntu imeze, mfite filime bise isi y'ibizamini. Ni projet ntanditse kuva kera nyine mu Rwanda, ariko nza kubura ubushobozi ndetse n'amikoro, kubera ko ibintu bya filime ni ibintu bisaba igishoro cyinshi kandi bigasaba n'ubwenge. Ufite ubwenge ukagira n'amafaranga byose birakoreka, kandi nanone ukagira abantu bagukurikirana bakagutiza amatwi, bakaguhereza support muri share ndetse na comment, byose bakabimbwiramo kuko nibyo birafasha. Projet yanjye imeze gutya, ni filime nise isi y'ibizamini. Man, izaba ari filime nziza, ndararekeka muzayirebe muri benshi. Izaba ari filime nziza cyane, iminsi mike batangira kuyireba, tugatangira kuyishutinga. Isi y'ibizamini. Yego. Kumva ari confused kuntu. Isi y'ibizamini. Dusobanura ku isi y'ibizamini ikintu bivuga ko. Umuntu isi y'ibizamini. Jewe ningaho ngiye kwandika filime nyina true story, ibintu biba byarabayeho. Nigeze ukundanye n'umukobwa. Nyuma none aza kunyega kubera ko nta mafaranga nari mfite n'indi chip. Wari umeze wari umukene. Nari umukene. None wibishe ko naho ageze yansumbye, ahita afata abandi bajama, ngemba mumeza mba chip ye ko nacyo nari mfite. None nyuma atangiye kuza kungarukira kubera ko nanjye araho namaze kugera. Niyo mpamvu nese nandika inkuru ivuga ngo isi y'ibizamini. Mbese ni true story yawe, ni true love. True story. Ni si mbese okay, ni y'urukundo, ni y'uko mu buzima busanzwe bundi. Ko ibintu byinshi. Harimo abantu babibaza ngo nanjye icyo cyakumenya. Okay. Abantu bazabibaza ngo tuzarya gute, abantu babibaza ngo tuzabaho gute, abantu babibaza ngo tuzabona amafaranga gute, kumva ni isi y'ibizamini wese bayibaza ku isi. Mbese ibumbe muri ibyo byose hamwe. Yego. Byose bazabisangamo, iyo nkuru izabimeze neza. Kiteye amatsiko. Izabimeze neza man. Guys, mureke dufashe umusore wacu tujye twagusanga hundi. Ni DJ Lion. Niho natangiye gushyira projet zanjye, ariko aragahantu za gato nashyizeho ndi muri gym, ndi muri siporo, kuko siporo igendana n'ubuzima man. Siporo ndabizi neza ko ntabwo bari byiza kuko siporo bayisaba. Ndi muri gym nagashyizeho. Siporo none ikintu ukora cyane. Siporo ndazikora. Uzikora nka kangahe mu cyumweru? Man, njye siporo nyikora 3 mu cyumweru kwiteye n'akazi. 3 mu cyumweru, suwe 3 mu cyumweru kagahagishira. Kubera mfite akazi kenshi, samutaye umwenda ndagerageza ngafatanya akazi na siporo byose ndabikora. Muri byiza cyane. Guys, rero mureke dufashe umusore wacu, jya kuri YouTube searchinga DJ Lion. Kuri subscribe and share ndetse na comment, dufashe umusore wacu twese nweke dutegereze isi y'ibizamini, kuko ni filime, nimba ari filime ivuga ku buzima, ikintu twihora dutekerezaho mu buzima bwacu, ese ubuzima bwacu turi kwerekeza he, ejo tuzabaho gute. Ukumva ni filime iteye amatsiko cyane. Mureke rero dufashe umusore wacu tuyitegereze, tureba ati adufitiye iki, mugateba aho ngaho hirya hari iki, ashaka kudupfunduriraho nyine, dushaka kureba ati adufitiye iki. Okay Freddy, ugeze hano muri Amerika ntabwo uramara igihe kirekire. Muri Amerika noneho ukumva umeze gute, uduteguriye iki hano, ugiye kudukorera ibintu byinshi cyangwa niyo yonyine ugiye kudushiraho, ugiye gufatanya n'abandi? Oya man, navuga ko mfite projet menshi, ngiye nzakomeza muri abo zigera ncika intege, kubera ko abantu bakeneye man inyigisho, abantu benshi bafite depression, ariko tugomba nyine gukora man, tugomba gukora kabisa. Amerika nasanze ari nziza, nta kibazo to. Mbese ni nk'umuti none, mbese ushatse kuba kari nk'umuti w'abantu bafite depression none ubona? Ntabwo kibazo ari umuti, dukeneye kwigisha abantu, ntabwo dukeneye kuba dukeneye umuti, cyangwa ndetse umuti wa muri filime. Ni ukuvuga ati ngo abantu benshi bafite depression, and twa dushaka kumenya ati se depression yakizwa n'izo filime. Igihe wareba filime ukumva uraruhutse, ndetse filime undi uhora mu mutwe. Hari igihe ushobora kuba ufite stress, wareba filime then bikarangira urebye ya filime ugatukunda abantu barimo ugenda ugatubyibagira. None se tuzi hano muri Amerika nta bantu benshi bakina filime bahari. Njyanywe n'umuntu wa mbere mbaturu wa kabiri numvisha gutanga ibintu bya filime hano. Ndagira ngo se nkubaze, hari abantu waba warabonye mukomezanya gukina filime cyangwa uracyashakisha? Abantu barahari, ntabwo ko bajya ku rwego nyine numva ko arabo nyine. Abantu bake barahari, tuzakora gutyo then kuzagenda bizamuka kuko abantu bazagenda baboneka. Kuko nta mwana uvuga ngo teyo ziringo byina urabizi. Ntabwo bibaho. Mbese ariko harabo wabonye ugomba gukomezanya nabo? Barahari nta kibazo.
ibintu bifitiye amatsiko kuko nari nzi neza ko muri Amerika benshi dufite abahanzi ababyinnyi ni benshi koko turabujije ariko umukinnyi wa filime ni muntu twarabuze katugutegereje igihe kirekire barahari mwana barahari katugutegereje igihe kirekire kabisa ubundi wese ibyo byishimo dukeneye bya hano ahubwo se ntajye wazamiye kurabora tuzakora nta kibazo mwana sije icyambere n'ubushake n'ubushobozi byose birashoboka naho nanjye nitegure ko tuzakina naho ushaka wazakina nta kibazo guys baranyemereye nanjye mutegereze noneho ibintu iyi filime ifite amatsiko n'ubundi bampaye n'umwanya wo kuzakinamo ni ibintu bikomeye cyane ese ko mbona wateretse icyo kunywa utabikimwe akashingiye ndiye mwerata ntabwo ujya se wasembuye guys dore n'ikindi umuntu atari yabonye twari tuzi ko kenshi na kenshi orange imwe abantu b'abadada ariko none nibwo mbonye n'umusore uri kunywa orange juice mwana ubwo uranyibukije muri filime agahinda ka Liza season ya 4 episode ya mbere nigeze kurwana n'undi mukozi ji wo bita Ben. Oh my gosh. No ko dero tuganira fanta ya orange noneho mu baby aza kumbwira ati aza kurwana orange ko dufite orange 3 oya sprite ebyiri orange none wongeye afashe orange ntanyimwaka none aravuga ati se ntabwo ari bufate fanta 3 nabaza ati se ushaka kunywa fanta ya orange uri isugi nikuretse mbwira mama nese fanta orange ngo abantu bisugi nanjye simbizi mara ukuntu byaje nyine to gusa njye cyonzi nuko nzi ko ajya avuga ati manzi mpamvu nanjye ngo orange ikintu tuzi nuko tuzi ko abantu benshi basitari nkamwe mwaciye ibintu mwaciye ibintu byo bari ukubeshya mwana mpamvu ndi arongura isugi ndimanzi nasugiye umungu ntasi nuko impamvu baje gutyo kenshi na kenshi tuzi ko abakobwa aribo bazwi ibintu by'ama dress ya orange rero nanjye biba bintunguye kubona umusore nkawe ugihagarara uma dress ya orange ndimanzi niyo mpamvu nanjye ndimanzi ntabwo waba uri imanzi kandi kumukanya ati ibintu by'urukundo byarangiye se ni filime bro ni filime na ngiye byagine byabaye ari true story kwa gugeze nese kuba narakundanye narasambanye zizi ko kenshi na kenshi mu rukundo ntabwo rw'ubu sanga ukundana n'umukobwa ibihari ni ibyo nyine ukuntu abyumva ni pafu uhita ukomeza none dore muno ko babyise ngo ni ngo crashing ubwo ni fuck and forget bitayikomereza nyine nese ubwo ntabwo wakwize ibyo fuck and forget kare manzi yamwiza ibyo nabikora manzi yamwiza cyangwa niko mwese abasore mwabasha uyu man ayiswe nemba abakobwa bemera ko twabikoranye bishye muri comment ariko se sinzi bari ngiye umuntu wambere ugiye kubikubwira ko ndiko ugiye ufite agashusho gutyo dread bikomeze gutyo ngiye kumenya nka Riderman VIP iyo nambaye ingofero gutya mbasa nka Riderman yakora mu gatatse nk'amakanyaga nkande mu makanyaga nabantu babikubwira cyangwa wani kubizi mane ko abimbwira to yabimbwiye ko nambaye ingofero mbasa nka Riderman ko nyikoye mu gatatse nk'amakanyaga sinzi impamvu mana makanyaga no wewe ubibona gute simbizi njye ntabwo mbizi kora ndi copyright ndi njye nyine n'abakaboko cyangwa petit frère wa Riderman oya no ni petit frère wiwe ntacyo mupfana se ndamufana gusa nta kintu cyangwa ari ukuntu ve yagize gutya ajya hirya ni pastor w'ibintu cyane mutazamu guys rero mureke twiteguye iyi projet y'umusore wacu kandi mumfashe tumutere inkunga agira icyo ageraho nkuko yatubwiye muri Afrika yari afite filime yanditse ariko yabuze ubwo bushobozi ariko abura n'abantu bamutera inkunga ibintu bya subscribe share comment birakenewe cyane burya mu buzima iyo umuntu yifashe agakora igikorwa nka kiriya cyamutwaye umwanya amafaranga n'imbaraga nyinshi rero ugasanga agikoze nta kintu avanyemo ni ibintu biba bigoye cyane rero mumfashe guys yakoresheje imbaraga ze agiye gutakaza amafaranga menshi ntabwo bari make gukora filime guys ni menshi rero mumfashe tumufashe nawe ukore like and share and comment kandi tumukurikirane cyane mureke twitege ibintu adufitiye sorry gato sinzi umuntu wamagaye ndamaze kwese mamagara mwa Allo?
Meze bite se bro? Oya sorry gato ndi mu kiganiro ndavugana mu kanya nareba. Darasha. Urabimenya mani, kwese bamagara. Abakire wabonye? Hahise bamagara kwanza wa mu telefone mani. Inde? Riderman. Sijya nabwiye ahubwo wasanga batubeshye. Ntuzi ko cyese bamagara babwiwe n'iki? Wasanga wowe watubeshye ubwo okay ubwo utubwiza ukuri. Mufaniki. Mani mwabivuganye oya mani inshuti yanjye gusa byabanga nabirenga. Abarwamagara ati wabonye ibaze ko Riderman ampamagaye. Natangiye kwigurira icupa ara hirya umva numva meze neza naramukabare. Nabikoze ariko sha nabikaze. Mwabigezeho. Wazamuza se nanjye nawe bro. Nabirenze. Bizi ko tumaze kuba inshuti ukuntu shaka wazabinkorera. Oya nabirenze mani. Okay guys, rero nkuko ndi kubabwira mureke tumutera inkunga agira icyo ageraho. Mu bintu imbaraga yo gukoresha umwanya we amafaranga ntibipfa ubusa. Habwo nawe agira icyo yunguka ko iyo turebye turishima numva ni inyigisho. Ni true story. Mureke rero tubikurikirane tumutere inkunga guys, mumfashe koko. Gira ikintu cya nyuma ubwira abakunzi bawe badukurikira. Ikintu cyane mbere nababwira barajya kuri Instagram yanjye bamfollowinge ni Liderman 119. Ibigende neza performance zanjye Facebook ni Shyaka Fred. Abagenda baza kumbona YouTube ni Liderman ibisanzwe. Barakoze kandi mari kumeze kweza umugisha ndabakunda cyane. Ni mpamvu nazaye mu kubakora ibyiza. Sawa sawa.